Yogati indirimbo ya Babo ndetse na Bruce Melody korabo nziza cyane kabisa, indirimbo imaze kuba mega hit, imaze kuba iri gukinwa ku mahadiyo atandukanye n'amateleviziyo atandukanye hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu Rwanda muri rusange. Indirimbo itaravuzweho rumwe n'abantu ubwo yasohokaga kugeza amagingo aya ngaya. Ese byifashe bite? Hari byinshi tugiye kuba tubonera hamwe hano muri iki kiganiro. Hello, ndagusuje nanone nge ndi Hero Willis, murabizi ko mba ndi kukugezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye, utuntu n'utundi, sport, ubukungu, amakuru ya politiki, byose ubisanga hehe kuri Kigali Top. Icyo usabwa ni ukora subscribe ndetse ugakora like, comment na share kugira ngo ibiganiro bya Kigali Top bigere kure abanyamuryango ba Kigali Top twaguke. Yogati indirimbo ya Babo ndetse n'umuhanzi Bruce Melody. Iyi ni indirimbo yatunganyirijwe muri country music, hariya itunganywa na producer Element L ndetse iza gukorerwa amashusho mu gihugu cya Uganda, aho yakozwe na Sasha Vibes. Uyu nguyu muramuzi, yagiye akora video y'indirimbo zitandukanye ya na Nina, ba Safi Madiba, abahanzi bakomeye muri Uganda benshi cyane. Byumvikana yuko nyine yakozweho n'aba producer bakomeye bari mu buryo bw'amajwi ndetse n'uburyo bw'amashusho. Nshuti yanjye, ino ndirimbo isohoka kugeza amagingo n'aya ngaya yatangiye guhita ikinwa ku mahadiyo ndetse benshi cyane mu banyamakuru b'imyidagaduro batangira kuvuga yuko iyi ngiyi ari mega hit, ari hit ya sama, kandi nyine nta n'uwashidikanya kubivuga bitewe na beat ifite, abahanzi bayiririmbye ndetse n'uburyo kina video yagitinzemo uburyo butangaje butari uburyo busanzwe cyane. Rero iyi ndirimbo yavuzweho byinshi kubera yuko nyine bavuze yuko hari abantu bavuze ndetse bakora n'iki cyo nakwita ikiganiro kuri Twitter ndetse n'ahandi hatandukanye, bavuga yuko ngo Babo atazi kuririmba ndetse ngo Bruce Melody yaba yarakoze ikosa ryo guhereza umwana rabo nka Babo atarigeze agira gute areba abahanzi bakuru. Nshuti yanjye, ariko ndahera kuri iki ngiki kuri Babo. Kuba bavuga yuko ngo Babo atazi kuririmba, Babo ngiye navuga yuko azi kuririmba kubera yuko hari amakorabo yagiye akorana na Urban Boys, indirimbo nziza cyane, hari iyo yakoranye na The Band, indirimbo nziza, ndetse hari n'iyi ngiyi yakoranye na Bruce Melody, Airways, hari korabo bafitanye, ndetse hari n'izindi zigiye zitandukanye Babo yagiye akora ndetse zikarya hit zikaba nziza ari na wenyine. N'ubundi umunyarwanda yaravuze ngo nta muntu wanezeza abantu bose, ibyo ni ukuri. Babo akora music nk'uko nawe yabigarutseho mu kiganiro we na Bruce Melody na Yogati TV show n'umunyamakuru ya Babo Rio. Babo nyine avuga ko kuririmba icyo aririzinga ari music, ndetse icyo iyo babivuze gutya nyine bimuha isura nziza bitewe n'uko nyine ngo abone uko abikosora. Naho Bruce Melody we abajijwe ku kigendanye no kuba baravuze yuko ngo yisuzuguje cyangwa yigize cheap kujya guhereza korabo umuntu nka Babo. Ndabanza nguhe ingero. Ese tugiye kureba ku rwego mpuzamahanga, ni gute wambwira ko Diamond Platinum 2017 yakaba yaragiye gukora korabo na Rick Ross, bariya bahanzi bakomeye ba Nio ndetse n'abandi bagiye batandukanye? Tuvuye kuri ibyo ngibyo, ese umuhanzi muto yazamuka ate atabonye ukuboko k'umukuru ngo amufashe? Ntabwo gukora korabo bisaba ko umuntu aba agize ate, ko umuntu ayikorana n'uwo bangana. Ese murashaka ko korabo Bruce Melody ayikorana na King James, ayikorana se na Christopher na Tom Close? Se no,
ahubwo akwiye gufasha uriya mwana Babo nk'uko nawe yabivuze ati uyu ni umwana wo mu Rwanda, umwana w'umunyarwanda kandi agomba kuzamuka nawe, ati kuba nagira icyo nkora nkatanga contribution ku miziki ya Babo ati bigacamo ewana, ati numva ari ibintu byiza birananshimisha kabisa. Ariko nyiri kuri iyi sije y'abantu bakomeje kuvuga gutya, ese Urban Boys twavuga yuko yasubiye inyuma kubera yuko yahaye korabo Babo. Murabizi yuko banakoze indirimbo zikaba hit, nk'indirimbo sinibuka izina ryayo gusa wowe uyizi wanyibutsa no muri comment. Ndabyibuka indirimbo bakoze za 2016 Urban Boys hakirimo Safi Madiba, indirimbo yari nziza cyane kabisa, ndetse na nyuma y'ubwo havuyemo Safi Madiba muri Urban Boys nizo na Hambo Gizo baje kuba bakora korabona n'uyu nguyu Babo, ndetse ikorabo yabaye nziza. Ese na The Ben yasubiye inyuma kubera yuko yakoranye na Babo? Ngira ngo murabizi yuko The Ben na Babo nabo bakoranye akaririmbo kandi kakaba keza. Ese Airways byaramuhungabanyije na Bruce Melody rero ntibyamuhungabanya? Ni byinshi cyane wavuga kuri ibi ngibi, ariko nyine se niba mushaka yuko dutera imbere, ese wajya hariya ugakasa abantu, wagakasa ibintu by'umuntu nkaho wakamufashe kugira ngo bitere imbere? Ubwo bari barimo babiganiraho kuri Twitter, umunyamakuru w'imikino kuri RBA ari we Ribuga Bruce yagize ati Bruce Melody muri kuvuga gutya aramutse anayikoranye n'undi wawe yaba ari we wese ntabwo mwabura icyo mujora. Ariko nanjye nkagaruka nkasubiza amaso inyuma, niko bimeze, ntabwo mwabura icyo mujora, hariya niko byakagenza. Hari mitena naboneraho gusubiza abavuga ngo Bruce Melody akoze amakora bongo rumwe gutya na gutya ngo ni ngama views ni make. My friend, genda urebe indirimbo Justin Bieber yakoranye na Omale wo muri Nigeria, urebe ko hari ubwo yakuzana miliyoni 6 mu gihe cy'amezi ndumva ari 3. Ese niba Justin Bieber bimeze utyo ari we navuga yuko I'm telling you Justin Bieber niwe muhanzi ufite views nyinshi in total, niwe ugira ama views menshi kuri YouTube ku isi. We na Ed Sheeran, genda urebe ko bimeze ubu ngubu. Bisa nkaho mu iminsi ibintu bya YouTube cyane abahanzi batari kurebwa cyane ko I don't know. Ugenda urebe Diamond Platinum ari gusora indirimbo ikamara amezi 3 itaruzuza miliyoni 5. Men, ugenda urebe Burna Boy ari gusora indirimbo ikamara amezi 3 itaruzuza miliyoni 15. Afite indirimbo zagiye zigera mu miliyoni 200. Ibyo ngibyo byo nta kintu biba bitwaye, gipfa kuba music igera ku mateleviziyo akomeye bakayikina, yaba ari muri East Africa no ku ruhando mpuzamahanga ku mahadi akomeye, ikaza mu countdown n'ibindi bigiye bitandukanye. Nibyo navuga. Gusa wowe ukurikira iki kiganiro, komeza ukurikira ibiganiro bya Kigali Top, twibanire mu biganiro bitandukanye. Nge na Hero Willis, ciao bye.